bihangane bubaka ingo abadafite ubushobozi begere leta abo bana be gutwarira inda mu mihanda abo bana be kubaza marine leta ari n'umubyeyi leta n'umubyeyi yabafasha abana bagasubira mu mashuri n'ukuri kandi ibintu byaba bimeze neza ni inguru inguru TV show Yes, reka nongere ngusuze kandi nguhi ikaze hano ku Nkuru TV cyangwa se ku biganiro byacu bicano ku Nkuru TV. Murabize ko tugira ikiganiro cy'umwihariko kiriko harawe cy'umubyiruko rufite impano ndetse tukababwira ko ufite impano yo kuririmba gukina filime cyangwa se comedy warwandikira kuri nimero ubona hasi ku kiganiro. Uyu munsi rero hano murimo murabona kuri kamera z'Inkuru TV ko turi kumwe n'umumama mwiza. Yo bavuze umumama mwiza ni umumama wambaye neza nk'uko mubizi umumama uba wikwije ahantu hose apana babandi bagenda akaguruka akajya imbere imende gasigara inyuma. Hari ibyinshi rero tugiye kuganira kano kanya muri buze kugenda mukurikira hano ku Nkuru TV show. Reka tumuhe ikaze rero atubwira amazina yiwe ndetse atubwira mu by'ukuri tumuha ikaze. Murakoze cyane nikomukesha Imana mabuye hano ni kuri kamera z'Inkuru TV by'umwihariko tugira ikiganiro kiriko harabura icy'umubyiruko rufite impano nawe ndakeka ntago wabura impano hari impano yo gusenga hari impano yo kuririmba hari impano yo guteka ye n'impano buri yawe mu muntu ngukingura uge ntaje undi muntu ubikingura zose ni impano umuntu aba afite muri make ufite nk'iyihe mpano njewe murakoze cyane njewe ngira impano yo kubwiriza yego ndabwiriza ijambo ry'Imana niyo guteka ndayifite kuko ntekera umuryango wawe nibyo nibyo kabisa okay ati mfite impano yo kubwiriza mfite n'impano yo guteka uyu munsi rero hano ku Nkuru TV turi buze kurya n'abadukurikiye nabo tubabwira ati mukore subscribe share na comment ngiye ngo mbere yuko tuganira ku kiganiro tugiye kuganira abadukurikiye rero nta kindi kiganiro ni ikiganiro cy'urubyiruko ruri kugenda mu by'ukuri ruta ishuri abandi muraza kugira umenya byinshi mu by'ukuri twigishe kugira ngo tuze kutangira nyine ikiganiro turi mu mwuka. Haleluya. Ego. Ntabwo nazanye Bibiliya cyane ko mba mfite imirongo ifasha. Nta kibazo urayitubwira ni ukuducira muri make kugira ngo natwe mu by'ukuri abantu benshi bazi ngo abasitani nko ntabwo dusenga ariko burya iyo uvuze ijambo ry'Imana tugendana naryo wasitara ku ibuye. Burya nta muntu ujya usitara ngo abure ngo Yesu we. Wowe yaba ari umusinzi yasitaye aravuga ngo Yesu we. Natwe rero tuba dukeneye ku iryo jambo ry'Imana kugira ngo natwe ridufashe mu nzira tuba turimo tugenda. Yego. Abafite Bibiliya baze gusoma. Yego. Itangiriro ibice 12. Yego. Umurongo wa mbere hariyo amagambo ukamubisome kugira ngo mutabitwara. Umwanya rero arimo arareba Bibiliya areka tuwe kwiganira narwe ubundi bimeze gute bino biganiro mujya mubisharinga mujya mukora subscribe kandi wasanga utarakora subscribe kandi wasanga ufite impano utarangana kugira ngo nawe ubashe kugaragaza impano ufite nizere ko uwo murongo wamaze kuba wabona ugiye kudusomera ibitangira ibice 12 umurongo wa mbere harava ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usige umuryango umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe amena amen uzabe umugisha kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Nizere ko twabashije gufashwa ndetse no kumva no kumva burya ngo abwirwa benshi akumva ba nyirayo nk'icya mbere ngo ni amakuru ngo ariko ngo igikomeye cyane ni ukumenya ayo makuru ukamenya n'icyo ugomba kuyakoresha ubwo rero kumenya amakuru ntumenye icyo yakoresha menye ko
ngomba kuzatora mu bwami bw'ejuru hano mwese nta kibanza mafite eh okay bon tugiye kuganira mu byukuri ku kibazo cy'abana tugenda tubona ku muhanda cyangwa se mu mihanda igitandukanye bagiye bava mu ishuri ugabona umwana ufite imyaka 16 17 amubaza ati bitati ni byiza gutagiye ku ishuri ati mu rugo babanye nabi cyangwa se mu rugo nta myenda y'ishuri bafite mu rugo ese buriya ni ikibazo cy'ababyeyi cyangwa ni ikibazo cy'amashuri cyangwa ni ikibazo cy'abana muri make mu byukuri nkamwe bababyeyi mu hari cyane murebera nabo bana kugira ngo babashe kugira imibereho myiza mubona buri ikibazo ari nk'ikiye muri make murakoze cyane ikibazo cy'abana bati ishuri ugasanga bari no mu muhanda yego akenshi leta ya leta y'ubumwe yatugiriye neza amashuri ari kuboneka nta mwana bishyuza yego hariho za nayini harimo primaire n'ubuntu nayini nayo iyo utishoboye ntago baguca amafaranga kandi n'amafaranga hari ni makeya ku buryo umwana atananirwa kwiga cyangwa se umubyeyi ananirwa kubikora rero hagati y'umwana n'umubyeyi burya niho bipfira bipfa mu buryo buhe hari igihe aba yabyaye abana adashoboye kurera cyane nko mu mujyi wa Kigali niho ntuye mu cyaro ubwo sinabimenya ariko mu mujyi wa Kigali ugasanga umuntu arakodesha ni chambrete yabyaye abana bane batanu batandatu ararya ruko yamese abantu ararya ruko yabaye umuyede ari byo rero perezida cyangwa se ubumwe leta dutuyemo ikangurira abantu muboneza urubyaro rero kuboneza urubyaro nawe ubwawe urabyiha aha nta n'ubiguhatirije iyo byaye umwana umwe ukabona ntufite ubushobozi bwo kumurihira ntufite ubushobozi bwo kumuvuza ntufite byakabaye byiza ko ubyara ubushoboye kurera none muri iyi minsi rero hariho abantu baba bafite abo bana bane batanu ibiryo ntabyo imyambaro wa mugani y'ishuri ntayo umwana yareba ubuzima barimo nyina nawe ni ukumesa ise ni ikiyede yanava yazanye akaza agahita yajyana muri dondo ubwonko amafaranga yamese nyina ntago yabasha gufasha abana bane bigatuma umwana rero asohoka akajya kuba marina mu by'ukuri uravuze ngo nubukubasha kujya kuringaniza urubyaro ngira ngo icya mbere buri umuntu yabanza akaringaniza mu mutwe akabyumva neza akabona kujya kwa muganga nabwo akaringaniza kuko hari n'umuntu ubwira kuringaniza ahita ati wapi wana ati njye se mu rugo ko bari umunani ubu si twakuze urumva ko mbere yuko yayigana hari yabanza ahubwo mu mutwe akaringaniza fureshi yamara kubyumva neza akagenda muganga nawe akabasha kuba yamufasha kuringaniza urubyaro murakoze cyane ye hari abatabyumva imyumvire ibiri hasi ugasanga umuntu nyine yavutse ari 12 ariko kera bari bafite amasambu bari bafite uburyo inka zikamwa nta mwana urwara bwake bituma rero wenda ashobora kugira iyo myumvire akumva akwiye nawe kubyara nk'abo nyina cyangwa se yabyara kandi we akirengagiza ko ubuzima butari bwa bundi amazi yahindutse hari igihe mu by'ukuri usanga nk'umugore n'umugabo barimo barapfa umuneke umugabo yazaniye umugore umwana umuneke umugore yawushona naho umugabo agahita gukubita urushyi rwa mbere nawe ati burya nanjye inzikaratira ko mukubita urundi ubwo abunzi cyangwa se abakuriye isi ugasanga barahageze mu by'ukuri kandi mujya guhura ntimwigeze mubatumira ntimwigeze mubabwira aho mwahuriye ahubwo mubatumiye mwapfuye iki umuneke hari n'indi ntero isigaye iriho ngo burya ngo ntabwo ngo ngo njye ngira kwita ngiye nyine sinzi nimba ubyumva nawe ngo n'abagongo basigaye bafite inda kiriya ni mu by'ukuri iyo bavuze ngo n'abagabo bafite inda burya ni nk'iki muri make muba mushatse kuvuga buriya kuvuga ngo abagabo basigaye bafite inda ni bano bagabo usanga bajya kugwa mu mayoga mu tubari ugasanga mu rugo we yasize bibiri ntibinahagije umuryango ariko we agahita ajya kurya inyama karenwa mayoga ugasanga urebye umugore n'abana ugasanga wareba nasuba arimo ukavuga uti mbese uyu mugabo ataha muri uru rugo bitewe n'iki arikubira bagira inda nini nabo ati si umugore asigaye atera umugabo inda ugasanga rero inda yageze hariya kubera kurya akandi ntahahira umuryango bigatuma rero inda nyiniza niwe utwite kandi umugore yibereye aho ngaho ntazi abari mu by'ukuri wakoze cyane kwakira ubutumire bwacu hano ku Nkuru TV
kandi dukangurira nabandi bose bafite impano ndetse n'icyo ushobora kuba wakwigisha umuryango nyarwanda mu byukuri ukabaha ubutumwa ushobora kubabwira amateka yawe mu byukuri hari igihe nk'umuntu avuga ati ngiye nankubita urushyi nzamukubita urundi ugasanga we yagukubise urushyi umuhanda arakubita ariko urugo murakomeza mukarwubaka sinzi nimba hari umuntu ujya uragira ihene akarinda yibagatara ikubita ku mugongo ngiye ndiza ko nawe kandi mu byukuri nabo rero bajya bazaba kubasha gutanga ibitekerezo uburyo kise abana basubira kwiga ubufasha bukenewe kubushaka kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza ndikomeze kubona abana bagenda mu muhanda imodoka zishaka kugonga abandi batari muri iyo gahunda yo kuba bari mu biyobyabwenge mu byukuri reka dusoze ikiganiro rero tugushimira nawe ushimira abakunzi bacu hano ku Nkuru TV ndetse sinzi nimba hari akajambo wasoza ubwira ababyeyi ndetse n'abagabo babanye nabi nkino misi byarakomeye mbivuze buhoro hatagira umuntu byumva urakoze cyane muri iyi misi nyine bimeze nabi ariko ijambo nasorezaho ni ukuri nibihangane kandi bakomere yego bihangane bubake ingo abadafite ubushobozi begere leta abo bana be gutwarira inda mu mihanda abo bana be kubaza marine leta ari n'umubyeyi leta n'umubyeyi yabafasha abana bagasubira mu mashuri ni ukuri kandi ibintu byaba bimeze neza yego urakoze cyane rero hano rero twakoreraga ikiganiro twabwiye ko tuzajya tugenda tuzengurutsa kamera z'Inkuru TV mu turere tugiye dutandukanye uyu munsi twagiye mu mujyi wa Kigali twari tumaze iminsi twibanda Nyamata ndetse na za Gatsibo ariko uyu munsi twabashe kujya mu mujyi wa Kigali kugira ngo nabo baduhe ubuhamya bwabo cyangwa se baduhereze inama zigiye zitandukanye mukomeze kubana natwe mukora subscribe share na comment ku Nkuru TV abaturanyi bacu b'abarundi namwe ndakomeje kubashimira cyane abakongomani namwe ndabashimiye abumva ikinyarwanda bwo batumva ikinyarwanda nashukuru sana abo muri Tanzania abo ndizera ko ibintu ari fresh byarakemutse n'abadukurikiye bari mu ntara ya gatandatu ndavuga abanyarwanda bahagafashe bari mu ntara ya gatandatu namwe komeje kubifuriza ikaze mukore subscribe cyangwa se muduhe ku madorari dukomeze guteza umuziki nyarwanda imbere ndetse n'abafite impano